wa 30 uko dutangira ni ukuvuga ngo ni ijambo dusengera ngo ry'ibyiringiro byo kumenya kuko Imana yacu ishoboye. Umuririmbyi yaririmbye ngo ntabwo dufite gutinya habe na gato, ngo kuko ubuzima bwacu buri muri yo, guhaba mu byago ndetse no mu makuba. Imana ishimwe. Amen, amen. Haba mu byago, ibi turimo twumva hirya nta mahoro, iwacu nta mahoro, ariko ntidufite gutinya. Amen. Dusome rino jambo riri kuri uyu murongo wa 30 mu gitabo cy'Imigani ibice 21 umurongo wa 30. Haravuga ngo nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka. Imana ishimwe. Amen. Nta bwenge nta buhanga byabasha kurogoya, byabasha kurwanya Uwiteka. Amen. Iryo ni ijambo ry'ibyiringiro tuzukanye muri iki gitondo tugiye gusengeramo Imana. Dufite ikintu twahawe gikomeye cyane. Amen. Nyine Imigani ya Salomo niko tubona kenshi ntabwo babasha kuvuga ngo wanditse iki gitabo, ariko iyo urebye ahatangira haravuga ngo ni Imigani ya Salomo. Amen. Iri jambo ni ijambo riduhesha ibyiringiro. Nta kintu kibasha kurogoya umugambi Imana yavuze. Kuba turimo twaramenye, ariyo twisunga, ariyo tubwira, ariyo tubyutsaho, ariyo turagira, ariyo tutuma umwaka urangira. Nuko nta cyabasha kurogoya imigambi yayo. Amen. Twaba turiho, twaba harimo abapfa, kandi tuzi neza kuko isherezo twese ariyo nzira. Ibiturwanya ntibizabura. Amen. Ibiturusha ntibizabura kubaho, ariko twizeye kuko turi muri yo. Ariko kuba muri yo no kumenya kuko nta kintu kibasha kurogoya umugambi w'Imana, nta bwenge cyangwa se ubuhanga cyangwa se inama zarogoya zabasha kurwanya ubushake bw'Imana. Amen. Icyo kintu ni ikintu kiremereye tugomba gushyira ku nkingi z'imitima zacu. Ni ukuvuga ngo icyifuzo no gutekereza natekereje navuze ngo dutangize iyi gahunda y'uyu mwaka twishingikirije kumenya kuko Imana nta kintu cyabasha kuyikoma mu nkokora. Amen. Twaba turiho tumeze neza, twaba turiho turwaye, twaba turiho turi mu bisubizo, twaba turiho ibibazo. Hariho ijambo rizari intangaza cyane mwishakira indabo yabwiye mu Kristo, ngo yarihimbaje cyane, ngo aramubwira ngo jewe nzafata Imana mu gihe hariho ari ku muco, ngo mu gihe ukuri kwambaye neza, ngo mu gihe ukuri gukunzwe na bose, ngo mu gihe abantu bose bakwamamaza, ngo ariko ngo wowe mu Kristo ngo uzukabza, ngo mu gihe wambaye ubushwambagara, no mu gihe cy'imfura, no mu gihe cyo kunanirwa, ngo ukuri gukagukomeza. Imana itugirire neza. Amen. Hahirwa abakomeje ukuri nubwo kuba kwambaye ubusa, Amen. nubwo abantu baba babiseka, nubwo abantu bataba babihaye agaciro, Amen. ariko tuzakomeza uko kuri, tuzakomeza turamye Imana, tuzakomeza tuyisenge, nta kabuza kuko izina ryayo ritazashirwa hejuru. hariho akantu gatoya muranyanga ndagerageza kuvuga nihuse. Hariho abanyamakuru ijambo ndaruse kumva bavuga, umuntu aravuga ngo hariho umugabo wakoraga ibwami, aho ibwami haza kwibwa ngo isanduka ririmo izahabu n'ifeza, ririmo izahabu nyinshi nyinshi. Abantu barafungwa, abandi baricwa, abandi bakozwa bibi, iryo sanduka ryabuze. Bukeye wa mugabo ngo hashize imyaka myinshi
aragenda ko ariko yigendagendera ngo abona umugabo umusaza gusaba yicaye ku kintu cy'igisanduka kiri aho ngaho ngo acitegereje abona kirasa na rya sanduka ryibwe ngo arahahagarara cyane ngo aratinda arahirwa arakomeza agenzura wa mugabo abantu bose ngo bamaze gutaha ngo aragenda aramwegera ngo aramubaza ngo ese wa mugabo we hano ngo yabanje kugira ngo ni umusazi ariko ngo arebye ngo amuvugishije ngo yumva ni umuntu muzima aravuga ati umaze imyaka ingahe hano usaba ngo aramubwira ngo hamaze imyaka 20 asaba amubwiye ko amaze imyaka 20 ngo aramwegera aramubwira ati se iki kintu wicayeho se cyo waba warigeze ugifungura ukareba ibirimo waramubwira ati iki kintu nicayeho ni ikintu nagiye natoraguye ahantu narebye ibintu bariko bazikura hasi mu itaka imashini zikuranyikura mu iki gisanduka ndaza akaza ncicaraho umaze imyaka 20 ucicayeho ati maze imyaka 20 ncicayeho ngo areba hirya ngo areba hino ngo yariko abona bwije ngo abwira wawo ndatese wigeze ugifungura reka dufate kandi tugifungure ngo bashaka ibyuma baracica barafungura ngo bafunguye ngo basanga cuze za zahabu kizapfuye ntizizazibora ariko zuzuyemo hanyuma ngo aramubwira ngo se wa mugabo we wari wicaye hejuru y'ibintu utazi ngo baratangara ari wa mugabo wakora gasabiriza ari wa musaza nawe uguye ku kintu yari aheruka kera cyane atarazeho cagiye ngo abwira wa mugabo ati iyi zahabu usabirije imyaka 20 kandi wicaye hejuru y'izahabu koko atariko ngo barazigabana baragenda barakira baratunga bagwiza kugeza ngo hari no kubuvivi bwabo ngo bari bagifite izo zahabu zikibafitiye umumaro kuri ubu ngubu dufite izahabu twahawe Amen. dufite icyo twicayeho Hallelujah. abicaye kuri icyo kintu bafite umugisha dufungure Boss. dufungure twinjire dukurikize rino jambo rivuga ngo nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama zabasha kurwanya Uwiteka. Amen. Imana ishimwe. Shimwe reka cyane. dukingure ibyo twicariye ibyo dufite ibyo mubona tubundikiyeho ibituma muzuka abandi bakarara badasinziriye bakicara ku mugoroba. Hallelujah. Reka twicare kuri ibi bintu harimo izahabu umunsi tuzafungura tuzabona izahabu. Amen. Ibi bintu zo kuba maso rero ndashaka kurishira mu buryo bwo kuvuga ngo reka tube maso tuzashikire kuri bino bintu. Asante. Reka tube maso tuzagere kuri ibi ngibi dufite twicariyeho kuri ibi bintu nubwo duhora dusaba umunsi ku wundi ariko tuzageraho gufungura ibi twicayeho. Hallelujah. Birasaba kuko tuba maso. Uwo mugabo yahoraga asabiriza uko bukeye n'uko bwije ariko byari ngombwa kuko aba maso baza no kumukuco yicayeho baza kumbwira ati reka tuzuke turebe akemera ko bafungura bakinjira imbere. Ubu amasengesho tugiye gusenga y'uyu mwaka ubu amasengesho tugiye gusenga muri iki gitondo Imana nidufungurira ibi tumaze iminsi twicayeho. Amen. Kuko nta kibasha kubirogoya nta kibasha kubikuraho nta kibasha kubibuza ntacyo cyarogoye umugambi w'Imana kuri twe. Hallelujah. Imana yabanye n'ubwoko bw'Isiraheli tutavuzeho birebire cyane ibana nabo kugeza aho Mose ahungiye ubwami yaraharerewe. Imana yarinze Mose hari hagati hari imurindira mu rufunzo atoranywa kuja kurererwa ibwami ariko bukeye birahinduka kuko umugambi w'Imana arahunga kuko wa mugambi w'Imana arongera aragaruka kugira ngo n'ubundi asohoze bya bindi kuko nta cyarogoye umugambi w'Imana nta nama nta bwenge nta buhanga zarogoya umugambi w'Imana.
Imana ishimwe. Imana ishimwe kuko twicaye kuri iki kintu ntacyo kizabikuraho, ntacyo kizatuma gutabarwa kwacu kutabaho, ntacyo kizatuma nubwo hazaba habanjirije ibigeragezo n'ibindi, ariko icyo dusaba tuzatabarwa, kandi nubwo tutatabarwa mu isi tuzatabaruka n'intsinzi. Imana ishimwe. Sinzi nimba turimo twumvikana, tukiri ko twumvikana. Turumvikana. Imana ishimwe cyane. Tuzatabaruka n'intsinzi. Ko turakumva mama. Hari ijambo twicariye, ntabwo twicaye ku busa, kandi ibyiringiro byacu birakomeje. Yobu yaravuze ngo nzabimanukana, ngo mbigeze ku myugariro y'imva, ngo mzirorose ndetse ntiyavuze gusa kuko azaba bifite hejuru, yaravuze ngo nzabimanukana, ngo hanyuma mzirorose no mu mukungugu. Imana ishimwe. Amen. Dufite ibyiringiro. Pawulo we yaravuze ngo ni nk'igitsi k'umutima. Ahandi mu Giswahili baravuga ngo ni kamananga mu mazi. Niko bimeze. Reka noye gutwara umwanya munini hari, ariko reka tuvuge ko tumenye ko Imana umugambi wayo ari muremure kandi nta kibasha nta n'icyabihindura. Kandi nongere vuga ngo icyo twicayeho iki gifite urufunguzo tuzafungura umunsi umwe, tukabona izahabu, tukabona izahabu zahishwe. Benshi bapfiriye. Ibi dufite si twe tubibanjemo, hariho abandi babibanjemo. Amen. Babipfiriye, babyiciwe, babibambiwe, ba Petero baravugaga ngo ntituzabambwa ku mwami wacu, ngo ahubwo twebwe tuzakira. Amen. Yesu ubwiwe yaradupfiriye kugira ngo atubone. Hallelujah. Niwe waje kwizerwa kandi niwe watubanje gupfa ku musaraba. Imana ishimwe. Amen. Dukomere kuri iri jambo. Amasaha nubwo agenda kandi nyine abantu benshi baraye bicaye. Nukuri twese twari dutegereje ku mwaka tuwurangiza, kandi dufite ishimwe muri izo twari turimo, birimo umugisha w'Imana yadukoreye kurangiza umwaka. Muri iyi si harimo ibyiza, harimo ibibi, harimo iby'umunezero, harimo n'iby'intambara, hari n'ibyo kurwanywa, harimo n'ibindi byose. Ariko turahatana turwana dushaka gusinga ibyo Kristo yadufatiye. Amen. Uyu mwaka rero turifuza kuzawutangira dufite ifunguzo, twicaye ku cyo dutegereje kuzakuramo izahabu n'ifeza. Hallelujah. Dushaka gukuramo ubutunzi bwacu nubwo twabwicayeho imyaka 20 dusaba. Erega uyu munsi buri gihe no gutitiriza no gusaba. Mumbabarire nsangira amerwe y'ijambo, ariko reka dusenge. Ndashaka kuko dusenga. Ubwa mbere turashima Imana igihe uyu munsi, nubwo hari iwacu hagiye habaho ibibazo bikomeye kuriya, ariko turacyari ko dusaba Imana itugeze ku rufunguzo rw'ibyiza. Amen. Ndagira ngo dusenge, n'ubundi turasenga ku bantu bagera kuri 3 dusoza iyi gahunda. Sinamenye aho amasaha ageze, mfite telefone kandi ahantu ndi nta saha irimo. Bakomeza umubare Yego abantu 3 basenga Imana, ariko nifuza kuko uwa mbere ashima. Dushimire Imana higeje gukora. Kugeza uyu munsi kuba tutumva hari abantu bagihumeka, kuba numvishije n'ijwi ry'umuntu wo muri Kongo avuga ngo bariho baramutse. Naho Imana igejeje ikora. Kuba bataramizwe bunguri turashima. Umuntu wa mbere arashima Imana, ashima Imana ayobowe n'umwuka, avuga ko gushimiye Imana kuko kugeza uyu munsi hari abantu tucumva hari ahantu. Uzi neza kuko n'imbere urakomeje ntabwo uzacogora. Uwa kabiri arasenga Imana yishinganisha,
kubugingo kwibi twahawe tutagomba kubisahurwa ngo tuzakwe. Hallelujah. Uwa gatatu arakomeza asengere ibindi bibazo biri hagati yacu muri twebwe abizera, cyane cyane gukomera kuri bitwamenye, kubitegerezanya amatsiko kuko hari umunsi umwe tuzabyinjiramo. Turasaba igihe kinini hariho kurambirwa. Hari abantu bamwe isi basigaye bavuga ngo ni ibya Yesu azaza, ariko ntabwo twicaye ku busa nubwo imyaka yabaye myinshi. Amen. Cyo twicariye Yesu abahumugisha. Yesu ni banga rihambaye, ni banga rihambaye. Kugendana na Yesu ni banga rihambaye, ni banga rihambaye. Kugendana na Yesu ni banga